Yes, nk'ibisanzwe n'ubundi ni Road Entertainment hahandi bisanzwe bibera nyine hahandi musanzwe mukurikiranira byinshi. Sinema mu gihugu cy'u Rwanda iri mu rugendo rw'iterambere n'izamuka ry'inganda z'ubuhanzi n'umuco mu bijyanye nyine na sinema muri rusange. Nubwo itaragera ku rwego mpuzamahanga nk'uko bimeze mu bindi bihugu bimwe bya Afurika nko muri Nigeria na Afurika y'Epfo, hari intambwe yatewe mu gutunganya no kwerekana filime, kubaka ubushobozi bw'abakinnyi n'abatunganya filime muri rusange, no guteza imbere uruganda rwa sinema muri rusange. Ibyo byose rero bikomeza nyine byerekana sinema hano mu gihugu cy'u Rwanda ko imeze neza. Amateka ya sinema mu Rwanda nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi umwaka w'1994 nibwo hatangiye ibikorwa by'umuziki na filime mu buryo bwagutse. Muri bibiri sinema nyarwanda yatangiye kumvikana cyane binyuze ku bakinnyi b'abatunganya filime barimo Gilbert Ndahayo, Eric Kabera n'abandi benshi cyane bagiye batandukanye. Habayeho gukora amafilime yerekanye na Jenoside yakorewe Abatutsi, ubuzima bw'abarokotse n'iterambere ry'ubuzima bwa buri munsi bw'Abanyarwanda, byose nyine bakomeza kugenda babiganirizaho. Amahugurwa n'amashuri ya sinema cyangwa se mu bijyanye no gutanga ihugurwa muri sinema. Kigali Films and Television School, ishuri rya Kwetu Film Institute na Carnegie Mellon University Africa. Nubwo yibanda ku ikoranabuhanga, hari ibikorwa bifitanye isano n'itumanaho n'itangazamakuru mu bijyanye no gutunganya ibyo byose. Hari kandi amahugurwa atangwa na RARC, Rwanda Academy of Language and Culture, hamwe n'abafatanyabikorwa nka UNESCO, Giza n'abandi benshi cyane bagiye batandukanye. Abo bose nyine usanga bibanda mu bijyanye na sinema hano mu gihugu cy'u Rwanda, aho ukomeza kugenda usanga abo bose nyine bakomeza kugenda bashishikariza abantu muri sinema. Abakinnyi n'abatunganya filime abazwi cyangwa se bazwi cyane na n'uyu munsi nyine mu bijyanye no gutunganya filime, ukomeza kugenda usangamo Michel S. Rugema cyangwa se Rugema nyine musanzwe muzi muri filime y'Inzira y'Umusaraba no muri za Maidota n'ahandi hose, mukomeza kugenda mumwumva. John Mazimpaka yagize uruhare mu gutegura gahunda za sinema no gutera inkunga abahanzi. Uyu rero Michel S. Rugema, umwe mu bayoboye amafilime ya mbere akomeye mu Rwanda, mbese nyine na n'ubu bakiyayobora. Mu batunganya filime nabwo dukomeza kujya dusangamo Nganji Cedric, umwanditsi n'umukinnyi wa filime, afite umwihariko ku nsanganyamatsiko zifite ubuzima bw'umuntu. Philbert Aime Mbabazi yakoze filime zagiye zigaragara mu marushanwa mpuzamahanga mu bijyanye no guharanira ibihembo bitandukanye. Ibyo byose rero dukomeza kujya tubihuza nyine dusanga u Rwanda rukataje muri sinema. Kanda subscribe, ndaje dukomeze.